Hello, murakaza neza kuri Kiza Pictures. Uyu munsi icyo nifuje kubaganiriza uburyo bashobora kubona aba followers kuri Instagram. Waba ubwawe ku giti cyawe, waba ufite business ukeneye Instagram ndetse ukeneye aba followers. Uburyo bwa mbere ushaka gukoresha kugira ngo ubashe kubona aba followers, niba ushyize ifoto kuri Instagram, gerageza usobanure muri makeya impamvu cyangwa se aho wafatiye iyo foto cyangwa se impamvu ugiye gusharinga abantu, ariko uzandikamo caption. Ifoto igomba kuba ifite caption, so iyo ni impamvu ishobora gutuma umuntu akanda like cyangwa se agakora comment kuri ya foto yawe. Biba byiza rero iyo ufashe amagambo makeya asobanura ya foto, pana kwa uploading gusa nta kintu wanditse kuri iyo foto. Intego yawe igihe wa uploading baro kugira ngo umuntu uri burebe ya foto agire icyo asobanukirwa, yumve impamvu washyizeho ya foto yawe cyangwa se video. Impamvu ya kabiri, ntabwo ukwiye gutinya kwa uploading cyangwa se kujya kuri Instagram ngo nuko utazwi. Kuba utazwi nta kintu bivuze. Kera cyangwa se Instagram ikiza, umuntu yajyagaho akandika umusitari runaka, umuntu ashaka gukurikira, umuntu ashaka kumenya amakuru ye, ariko ubu ngubu ntabwo ariko bikimeze. Nawe rero nubwo utazwi cyangwa se umuntu atazajya muri search ngo asacinge izina runaka yitwa nde, ahubwo ibintu za uploadinga nibyo bizakumenyekanisha, yaba business cyangwa Instagram ku giti cyawe. Ama hashtag cyangwa se tags ni ibintu bishobora gutuma umenyekana, cyangwa se ni ibintu bishobora gutuma ya story watanze cyangwa se ya foto washyizeho kuri Instagram imenyekana. Uti gute? Uko ugomba kubigenza, ugomba kujya kuri Instagram ugashaka hashtag. Hari ama application afite ama hashtag, ukashaka hashtag irebwa n'abantu benshi cyangwa se kwikirwa n'abantu benshi. Ifoto ugiye gushyiraho n'ahantu wagiye ushaka kugaragaza, erekana ushaka hashtag ijyanye n'ifoto ufite, then noneho uyandika munsi, then iyo hashtag ahantu hose uzaya uploadinga abantu bose bazareba ya foto yawe ukoresheje hashtag. Cyangwa se ikindi, niba ushaka gukoresha tagging umuntu ushaka ko abona izo story, niba ari abantu 10 ushaka ko babona iyo story yawe bataginge, abo bantu bazaza kuri channel yawe cyangwa se kuri Instagram yawe bakande like cyangwa se bagufollowing kubera ko ubutumwa nibo wabugeneye. Ikindi ushaka gukoresha kugira ngo ukomeze kuzamura umubare w'abantu bagufollowing kuri Instagram, nta kindi, ugomba gukoresha feature cyangwa se uburyo Instagram yigo harimo kwa uploading story. Story ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko umuntu ashobora kutaza kuri Instagram yawe ariko akabona story yawe, igufasha kuzamura umubare w'abantu bagufollowing. Ikindi kintu gishobora gutuma umenyekana, kanda like ku bandi bantu baba kuri Instagram. Niba umuntu akanze Instagram, ukora comment, kanda like, umwereke ko umukunzi nawe azaza kuri Instagram yawe akanda like. Hari abantu benshi ugenda ubona bakoze like ku ma Instagram y'abandi bantu, ku ma account y'abandi bantu, nubwo nta muntu waza kugufollowinga, ariko icyo ushaka no kumenyekanisha izina ryawe, no kwimenyekanisha, no kumenyekanisha business. Iyo umuntu abonye warakinze ifoto y'umusitari runaka cyangwa ahandi hantu kuri account y'undi muntu, icyo gihe aba amenye business yawe. Indi mpamvu ishobora kugufasha gutuma ubona aba followers benshi ni igihe utabasha gukora content buri gihe. Niba utabasha kujya kuri Instagram, hari abantu badashoboye kujya kuri Instagram buri gihe, ariko hari application bita Planoly ushobora kuyikoresha ugasettingamo amafoto, niba ari 3 mu cyumweru, niba ari 2, ugashyiraho caption, ukandika ibyo ushaka, then ugasettinga amatariki n'amasaha. Iyo application ikagufasha kuzajya uploadingira kuri Instagram igihe utabona umwanya wo kubikora. Impamvu abantu babona followers benshi, like nyinshi cyangwa comment, nuko bafata umwanya wabo bakawuha Instagram, bakayikoresha, bakauploadinga, bagashyiraho ama hashtag, bagataginga abo bashaka ko ibintu byabo bibona, bagakoresha story. Ibyo byose no gukoresha, ndakeka ko
Instagram yawe izazamuka mu gihe gitoya. Ikiba gisabwa ni ukubiha umwanya, kubikunda, kubishyiramo ubushake, nta kindi ibintu byose birashoboka iyo ubishyizemo ubushake. Ndatekereza ubwo ari uburyo bushobora kugufasha kuzamura Instagram yawe, ugatangira kubona followers mu gihe gito kandi cyihuse. Ugomba kugira plan, ugomba kubipanga, ugomba kubitekerezaho, ugomba kubiha igihe kugira ngo ubone followers benshi. Icyo bigusaba ni ugukora story, ugakora content, ukauploadinga, ukagira amasaha yo kuuploadingira adahinduka. Icyo gihe iyo ubikoze gutyo Instagram nayo ibona ko ufite gahunda, then ikajya igushyira muri searching, abantu bakabona content zawe. Ni ibingibi nifuje kubasangiza uyu munsi kuri channel yanjye Cyiza Pictures. Kudusapotinga cyangwa se kudushyigikira mu gukanda like, comment, subscribe, ndetse wabibuka ugasharinga n'abandi bantu bakeneye ubutumwa cyangwa se bakeneye ibi biganiro bishobora kubafasha nabo bakabimenya. Wibuke gukanda akazogera kugira ngo ujye ubona video zose na upload. Mugire ibihe byiza, turabakunda kuri Cyiza Pictures. Bye.